ndasigama imari yanjye bayikingiranemo hano ikindi se bwo ndayifatanye ijyane hehe ko ngomba kurarana nayo hano leta ni umubyenge nzi ko leta ari umubyeyi ikiri bunkorere nicyo ndi bwemere abana banjye ni babiri bamaze kuva mu ishuri abo bana banjye bagombaga kwiga naremeye nizirika kuko navuga nti leta ni umubyeyi izagera hinyibuke nanjye wa mwana njye asubire mu ishuri ariko bakakanya leta mbonye yuko nta kizere mfitiye kandi nge narakiyigiriye none se baratubwira ngo tujye mu mihanda kandi ariho badukuye aba bacuruzi biganjemo abagore bahuzi bakora akazi k'ubuzunguzayi ubucuruzi buteme mu mujyi wa Kigali bavuga ko batungwe no kubona itangazo rimanikwa ku marembo y'isoko bamaze imyaka ibiri bakoreramo ribabwira ko batemere kongera gukorera muri isoko guhera isasita z'ijoro kandi bagomba gusohora ibintu byabo byose bakoreraga muri iri soko rero twaguze ibigori biri mu mirima muduhe uburenganzira ducuruze ibyo bigori birangire noneho ubundi noneho tujye gushaka handi twacururiza barangije bavuga ati rero aba bazunguzayi bari mwahangaha kwebwe nitwe twahabashize turabashakira ahantu bacururiza nimube muri ahangaha tujye kwashakaho mwacururiza namwe ubwanyu turabashakaho mwacururiza none kano kanya bazanye itangazo rivuga ngo bagiye gushyiraho ingufuri ngo saa sita z'ijoro ngo nta muntu wongera kwinjira amahanga uyu munsi dutunguwe no kubona urupapuro ruvuga ngo saa sita z'ijoro baba banyabigori baba bahoze mu muhanda nta muntu numwe bashaka muri iri soko nimugera hariya mu mabutu murabibona avoka zuzuyemo zimwe ziri gushya izindi ni mbisi tutungwe nuko batubwira ngo nidusoke muri iri soko dutangajwe no kubona itangazo rivuga ngo tugende dusubire mu muhanda aho kudushyira ntaha hari none tukagira tuti hano dufite mama mari ibyo bintu turabijyana hehe ko dufite afitana tubijyana kandi bo bari batwemere ko bazatwerekana tubijyana aba baturage biganjemo benshi basenyewe mu kwezi kwa gatandatu n'ukwa karindwi ndetse n'ukwa munani mu gihe cyo gukura abaturage bari batuye mu manegeka muri uyu murenge wa Gatsata bavuga ko kuba basohoka muri iri soko ndetse n'ibicuruzwa byabo badafite aho berekeza bitari buze kuborohera ngo saa sita z'ijoro ngo harazanga abasirikare ngo n'abapolisi ngo nta muntu wemeye kwinjira amahanga ngo barashyira ingufuri twe tukava uti nibature babarire ducuruza ibiri mwahangaha twe turaguma ahangaha baze bakora icyo bashaka nyine twikuma mari yacu ko leta yatuzanye hano igira ngo idukure mu muhanda bakaba badusohoye nabi biremewe kugira ngo dusubire mu muhanda mudukorere ubuvugizi mutubarize rwose abashinzwe ubutabera abashinzwe ikiremwa muntu tumenye nimba umuhanda wemewe tuwusubiremo kandi twabaga hano bashenye kanjye ahantu nimukiye ntago shaka no kwikora ngo nyigeze mu muhanda ho turajyamo ahubwo nyakubaha Perezida Kagame niba ibi bintu yabasha kubyumva akabanza kube yabyumva adutabare kuko nitujya mu muhanda n'undi baradufata usanga tugiye kujya gufungwa dusiga abana bacu kandi ari leta ibiduteye ntabwo turi kwibaza ukuntu leta ibwira umuntu ngo nasubire mu muhanda kandi aribo babakuye mu muhanda nimudukorera ubuvugizi ese turi abanyarwanda ntituri abanyarwanda ikibazo cyatubayeho murakizi ko abantu basenyewe bamwe turacumbikiwe nigo umuntu ari bugucumbikire ukamushyira n'imari zawe ngo nazo nazicumbikire abana banjye ni babiri bamaze kuva mu ishuri abo bana banjye bagombaga kwiga naremeye nizirika kuko navuga nti leta ni umubyeyi izagera hinyibuke nanjye wa mwana njye asubire mu ishuri ariko bakakanya leta mbonye yuko nta kizere mfitiye kandi nge narakiyigiriye ariko bafite aho batwimurira twahajya ubu tuvugana bari kutubwira ngo mugende tuzabahamagara turajya mu rugo tujya gukora iki turahica abana hano mu mabutu dufitemo ibintu turabijyana muri shambrete karizo tubamo batwimure bafite aho batujyana ntago batubwira ngo musohoke tugende ntaho tujya pe nirirwa ndwana n'inyerondo kuko ntago zizamereza ntago zizamfatira agataro ngo mbure kutazasa banguye mu muhanda babona ko mbikwiriye nibinsubiza mu muhanda baransubizayo mpura n'inyerondo nyasa mpura na polisi inyiruka inyirukanze saba ababyeyi gusa basanzwe bakoreramo akazi k'ubucuruzi kuko n'abandi bari barabonye imirimo kubera kuba aba babyeyi baribumbiye hamwe cyane cyane biganjemo abakoraga akazi ko gutwara imizigo nabo bavuga ko kuba aba babyeyi bagiye gukurwa muri iri soko bigiye kubagiraho ingaruka zirimo kuba bagiye gutakaza akazi nabo bagasubira mu buzima bahozemo mbere y'uko babona imirimo bahawe n'aba babyeyi bakuwe mu muhanda natwe twajya mu muhanda tukica abantu tukabarangiza kandi ugasanga bibaye rwaserera
rwose nimuturenganure natwe bakarani nibo duteza amakiriro. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata muri Bwire Rufonsine avuga ko abacuruzi bashakiwe isoko bari bwimurirwemo mu murenge wa Muhima ngo kuko ahangaha bakorera hajya hareka amazi ku buryo bishobora kuba byashyira ubuzima bwabo mu kaga. Akavuga ko aba bacuruzi guhera ku munsi w'ejo bazafashwa kwimukira mu isoko rishyashya bagomba kujya bakoreramo. Twabashakiye aho bimukira, nyaho bazimukira ku Muhima, mu isoko rya marato ryo ku Muhima. Ejo bazahagarika gukora bimukira mu rindi soko. Impamvu nuko twashakaga gupresiza umunsi hahagaritswe gukorera muri iriya soko. Hareka amazi, umugezi uruzura ukareka mu isoko. Ibarushimwe biwe Kikeve Christian, BTN TV, i Kigali. Theodosia ukubereye imfura ni umuturage ukomoka mu karere ka Kirehe, umurenge wa Mpanga, akagari ka Bushongi. Arasaba kurenganurwa nyuma yuko arenganyijwe agatwarwa ubutaka bw'iwabo n'umuturanyi we, kuri ubu akaba asembera kuko ntaho gutura afite. Nyuma yuko ahuye n'iki kibazo, akaba yaregereye ubuyobozi bw'inzego z'ibanze zirimo umurenge ndetse n'akarere ka Kirehe, ariko ntibagira icyo bakora. Ahahera asaba kurenganurwa agahabwa isambu y'iwabo kuko kuri ubu abayeho nabi, aho ntaho guhenge ku musaya afite, dore ko acumbitse mu karere ka Gatsibo. Ukubereye ifura Theodosia, abafite ikibazo cy'ubutaka bagiye mu ifamu ya Nkubiri, nkabangira ngo ababyeyi banjye nyine baguyemo 94 bamaze kugwamo, noneho ubwo ubutaka bujyaho umugabo witwa Nkubiri, none ndashaka kubandengana bakampa ubutaka bwanjye. Icyo kibazo wakigejeje name yarakizi, n'abashinzwe ubutaka barakizi, n'abayibuka bose barakizi, nta muntu utakizi, no mu kagari no mu murenge hose barakizi. Nkubiri abari bahatuye bambwiye yuko nyine yabimuye ahaca hahita hakubiramo muraho yarafashe rwarihe gitarenye. Ingingo yari yarahateye mu ikahu, yari yateye mu ikahu. Bampaye kari akantu bampaye nkihunguka, ariko ntabwo bampaye ku buryo hari ingurane y'ayo masambu. Gabanyije kubera ko hari impfubyi zagiye zitakara, ubu ndi imbyaro ya 10. Ubwo bakuru banjye, basaza banjye bapfuye bose basize impfubyi, none zirimo zirandagara. Nkaba nifuza yuko nabona ubutaka bundi abana nkabakoreramo, nabo bakahinga bakita. Nyuma yo gusiragizwa n'ubuyobozi kugira ngo arenganurwe, ubwo yatangaga iki kibazo, Theodosia agaragaza ko nabyo byamusize iheru heru, dore ko uko yajyaga ku karere ariko byamusabaga amatike. Faranga natakaje ko nafataga agatike ya buri munsi, nzasubirayo, nuko none ubu ngubu nyine nabuze nayo nongera kwirukankana. Mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu uyu muturage Theodosia atafashijwe ngo akemurirwe iki kibazo, ku murongo wa telefoni umuyobozi w'akarere ka Kirehe Rangira Bruno yatangarije umunyamakuru wa BTN TV ko nta makuru ahagije yari agifiteho, yemeza ko agiye kugikurikirana uyu muturage agahabwa ubufasha. Ikibazo nta reka dukurikiranye numva uko giteye, ariko nta makuru nari ngifiteho. Muri aka karere ka Kirehe hakaba hakomeje kugaragara ikibazo cy'isiragira ku baturage, mu gihe bari gusaba gukemurirwa ibibazo rimwe na rimwe bamwe bagacika intege bidakemutse. Fulgence Mubashankwaya, BTN TV, mu murenge wa Mpanga, mu karere ka Kirehe, mu ntara y'Iburasirazuba. N'abaturage bo mu karere ka Rubavu bashimira inzego z'umutekano, bakavuga ko iterambere bafite barikesha umutekano, gusa bagashimira umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame ngo kuko byose ari we babikesha. Uyu musaza washu rwose Perezida Paul Kagame agomba gushimirwa cyane, kuko atugije kuri byinshi muri uyu mwaka dusoje, tugeze ku bintu byinshi cyane mu uyu mugi wa Gisenyi. Umutekano muri iki gihugu ni mwiza, ni wose urabona ko twegereye n'umupaka, ariko ko nta kibazo dufite kijyanye n'umutekano. Ndigushimira Leta y'u Rwanda cyane kubera yuko nta kintu itakoze mujyanye n'iterambere ry'umutekano. Cyane cyane turashimira Perezida, byose niwe ubikora, umubyeyi ni umugabo. Njye ndigushimira Perezida Paul Kagame, umubyeyi wacu, kubera yuko yatubereye umuyobozi mwiza cyane ku ruhare rwanjye. Njye ndi wa mubyeyi bari bibye umwana w'imyaka 3,
w'amezi atatu ubu ngubu afite imyaka itatu mubona mu ngororero kubera Perezida Kagame. Nanone kandi bakomeza bavuga ko nk'abaturage batuye mu karere ka Rubavu ngo ntabwo bw'umutekano muke bafite ngo kuko umubyeyi wabo ahora ababereye maso. Ntabwo badufite kuko turarenzwe, hari ingabo ziturenze. Twe muri Rubavu nta kibazo dufite, dufite umutekano uhagije, turarya tukaryama, nta kibazo dufite ku masasu ye muri Kongo. Ke turi ng'abanyarwanda ndaje bitubyiye ukigihugu cacu cyo kirimo amahoro n'umutekano. Nganje mva mu gitondo nkajya kwiga mfite amahoro, izo muri Kongo n'izo muri Kongo no mu Rwanda ni mu Rwanda. Mbega ni ugukora. Nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo bazagaciro k'umutekano ngo ari nayo mpamvu iyo babonye umuntu batazi ngo bamushyikiriza inzego zibishinzwe. Iyo tubonye umuntu tutazi turamufata tukamushyikiriza inzego zibishinzwe z'umutekano, cyangwa se natwe tukamubaza ibyangombwa twabona bitatureba tukamushyikiriza inzego zibikwiye. Urabona ndashaje abasore ko bararaga amarondo, kandi noneho babonye umuntu uri gutambuka, nuko rimwe na rimwe ntabwo bemera kugira ngo atambuke adatanze ibyangombwa. Tugufata tutitaye uri umuyobozi ngo uri afande runaka cyangwa se ngo hari icuricu. Umuyobozi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Iburengerazuba, Regional Police Commander RPC Emmanuel Yatari, avuga ko iterambere riwanye n'umutekano. Hari umutekano, hari iterambere. Tudafite umutekano nta terambere twagira. Kugira iterambere bihwanye no gutekana. Uretse kuba abaturage bashimira inzego z'umutekano, abanyamahanga bashimira Leta y'u Rwanda ku bw'uruhare igira mu kugarura amahoro n'umutekano mu bihugu bigiye bitandukanye. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.